inshuro nyinshi Kiyovu ntabwo tugize twumva ayivugwamo ariko yivuzwemo asinya byatunguye abareyo benshi cyane pse byatunguye abareyo benshi numwe mu bakinnyi babahanga cyane musore wa equipe ya Bumamuru ushobora gukinishwa imbere ku ruhande rw'ibumoso cyangwa se gakina no hagati afasha barutayizamu cyangwa se gakina nk'umu center forward cyangwa se nk'umwataka rutayizamu urumva uyu mugabo rero byari byavuzwe ndetse ikipe Rayon Sport ininjira rwose mu kumushaka igende ganira numwa Jean we witwa Eric rwose bisa nkaho bigenda bigana ku musozo Rayon Sport rero yaje kugira na ikibazo n'uyu mugabo cyari cyane ikibazo cyerekeranye n'ibyangombwa kuko Rayon Sport byari byarangiye banamuhaye rwose n'ibihumbi ijana bya tike iyi Rayon rero kubera ko yari izi ko igomba kuzakina iyi mikino iyi tour preliminaire amajonjora y'ibanze basanze ibyangombwa by'irishari bazombwa byari kurangira byari kuzarangira ku itariki eshanu z'ukwezi kwa munani urumva hanyuma Rayon Sport imubwira ko agomba gusubira I Burundi akajya gushaka pasiporo nyine kugira ngo bazakore process isanzwe nawe kwaka ibyangombwa kugira ngo ikipe niramuka isohotse bazasohokanye afite ibyangombwa kubera ko ntayo yari afite urumva hanyuma rero ubwo muri ibyo byose bamuhamagara basubira I Burundi bigenda gute Rayon Sport igitegereje nibwo ama equipe atangiye kumva ubuhanga bw'umukinnyi yatangira kumubaririza murabizi ko tumuvuga twamuvuze muri Rayon ariko tuza kuvuga ko n'ikipe ya APR ishobora kuba yarabaririje kumba bayovu nabo baravuze bati ariko umuntu ugaruka mu itangazamakuru cyane bimeze bite niwe batangira gushyiramo agatuza ikipe ya Rayon Sport imaze kumuha ibyo bihumbi ijana bya tike we na Eric manager we babyumvikanye byose iramuzana imushyira hano muri imwe mu mahoteli Rayon Sport yahani Kigali ndetse rwose abantu banambiye ko rimwe ahantu rwose ku muntu w'umusaza wubatse izina aho bita kwa mutangana urumva uyu mukinnyi ngo ni fire rage urumva abayovu barabimenya baragenda bamusangayo uwitwa Ndorimana Jean-François Regis president wa Kiyovu Sport Association general Oba kwanza kwita generali nuwo bita mbonye umuvunyi Abdul Karim yakaba ari vice president we aba bagabo bamaze guhura n'uyu muvandimwe baravuga bati ntago iyo operation twayikorera hano mu Rwanda icyo bakoze ni iki bahise bafata Rwanda yishoye irabagurukane bajyane Bujumbura uyu musore nimuza kureba amafoto ye Muraza kubona hirya gatoya cyane hari akantu ko kayiswime kumweru kanditseho Royal Swiss ira ni hotel iri Bujumbura. None se ko ari mutanga nta yagije Bujumbura. Bara mutwaye abayofu nibo bamujyanye. Yewe no kugira ngo byemere hano ndakubwira igihe bazagarukira. Kamanza nkwereka wa muntu iyo perezo gunumvirenze. Ibyo byihorera. Niba ushimuta umuntu w'umuvana kwa mutanga no mujyanye Bujumbura. Ko ngo iki? Kuko baravuze bati uyu muntu waganirijwe na Rayon, reyika muha n'amafaranga. Urumva bavuga bati zanwa gafanta urumva 100,000 by'amanyarwanda mu Burundi ni note y'ibihumbi 300 urumva bisa nkaho byari byarangiye hanyuma rero bahita bajya I Bujumbura uko ari batatu generali president mbonye muvunya Abdul Karim vice president wa Kiyovu n'umukinnyi bazombo ari shari kirongozi ndetse no kuri gahunda yabo yo kugaruka rwose ndayibona bazagera hano ku ejo Ejo masaha y'isamunani. Ejo tariki 27. Nibwo bazagera hangaha rwose ndayibona KGL, BGM ubwo ni Bujumbura, WK muri Rwanda nibwo bazaba bageza hangaha bagarutse. I Kigali. Urumva? Ubwo rero umukinnyi baramuganiriza Kiyovu imuha miliyoni 22 z'amafaranga y'u Rwanda. Agasinya imyaka ibiri. Abasinyira imyaka ibiri. Kufa 2023 kugera 2025 Lorenzo abareyo bongera kwisama basandaye baravuga ati ibintu nibibaho ntago bishoboka ariko ikintu abantu bagiye bashinja cyane Rayon Sport nuko aba bakinnyi bose yifuje itabaga amafaranga imbumbe ahubwo ashakaga kubishyura muri installments mu byiciro rero ushaka kunyishyura mu byiciro
Niba nkubwiye nti rwama 2022 imbumbe undakaza akavuga tari ko nakunagwa 15 cyangwa nabo nkwezi wenda 15 nkazakongera zirindwi mu meza ngahe cyangwa nkagira gutya na gutya ubwo muri ibyo ngibyo kwisoko nyine witeguye ni uhaha nyine ibifatika birumvikana si gitego cy'umutwe Rayon Sport itsinzwe njye nabo mbifata gutyo muri kije version nyinshi z'inkuru ya Richard Bazombwa kirongozi byo aganira Rayon Sport habwo bapfuye amafaranga non plus ntabwo ariko atifuza gukinira ikipe ya Rayon Sport n'ikipe izasohoka igasohoka mikino ya CAF Confederations Cup hanyuma kandi ifite n'amahirwe yo kubagira mu matsinda nzira haruye uyu Richard Bazombwa donc mu buryo bwe bwo kuba yakuza transfer ikarangira muri ikipe ya Rayon Sport hari mu bibazo kandi ibibazo bimushingiyeho kubera ko n'umukinnyi muhuru yagiranye n'abayobozi ba Rayon Sport basanze dafite ibyangombwa afite nta passport agira igihugu cyari cyo cyose icyangombwa afite kimwambutse umupaka ni cyangombwa banyeretse ngo kuko ari cya CPGR cyangombwa navuga cyo gateganya nashyi kigomba kurangira itariki ebyiri z'ukwezi kwa munani ni vuba ngaha ekipe ya Rayon Sport ntabwo yashoboraga kwihanganira umukinnyi ishobora ifite pressure yo gushakira ibyangombwa minsi ibiri itatu yabatayibonye ikaba yarisika kutamwandikisha gukina imikino ya fase ya mbere ya CAF Confederations Cup kubera ko deadline iri vuba aha rwose mu mpera z'uku kwezi wicyo bamubwiye bati genda ushake ibyangombwa nubibona uze tu complete deal ntabwo ari confident ko agomba kwibona muri iyo minsi mike Rayon Sport ifite or hari Kiyovu Sport yiteguye gutanga amafaranga Rayon Sport yatangaga ikamusinyisha ifite n'igihe cyo kwihanganira igihe bizasaba ngo umukinnyi aba yamaze kubona ibyangombwa urumva neza ruvuyanga icyo kintu rero we utari wizeye ko azabona ibyangombwa ni uzi status ye ni uzi icyo bizamusaba kugira ngo abone ibyangombwa abone passport ntabwo ari icyangombwa ugura ntabwo icyangombwa kikuzana mu Rwanda ari icyangombwa ujya kugura ku isoko kuri black market ni procedure agomba kubahiriza we na agent we bafashe ibiboroheye hari Kiyovu Sport yakwihanganira igihe bizasaba ngo tubone ibyangombwa ni nayo mpamvu Ndorimana yamujyanye i Burundi ni muri procedure zo gushaka ibyangombwa burya barebe ngo biradusaba ikihe kingana gute kugira ngo tube tubonye ibyangombwa urumva icyo kintu cyo kuba adafite ibyangombwa hari n'incertitude yo kuvuga ngo dushobora kumusinyisha ntituzamukinisha imikino ya mbere ya vuba kandi dufite imikino ya Champions League dushobora kumwandikisha bikanga biri mu byatumye Rayon Sport imureka cyane ko n'imyanya kinaho Rayon Sport ifite ibindi bisubizo yes ngayo ngo ko reka tubanze twamamaze ubundi tugaruke mu kanya